reka ntugire mbasuhuze kandi mbifurize ibihe byiza mwebwe mu dawema kudukurikira umunsi ku wundi gatanu kuri gatanu amakuru ndetse n'ibiganiro bitandukanye reka rero mbinjize ahahoze urugo rw'akataboneka rw'amobuturibadorite akaba ari naho hahishwe umurambo wa juvenali habyarimana wahoze ari umukuru w'igihugu cy'u rwanda badolite rero ni umwe mu mijyi yari igezweho kandi ikomeye ku ngoma mbuto se cese mbendu wazabanga wayoboye zayire kuri ubu ikaba izwi nka repubulika iriya demokarasi yakongwe cyane ko ari nawe yakomokaga ni ukuvuga butu uyu mujyi ni wo mugurwa mukuru w'intara ya noru banki uherereye mu birometero igihumbi n'ijana mirongo itanu majyaruguru ashyira i burasirazuba bwa Kinshasa ndetse uhana imibiri na santarafurika kuko bitandukanywa n'uruzi rwa banki usuye badolite y'uyu munsi byakugora kwemera ko ari wo umujyi wakiriye abantu bikomererwa nka papa yohani paul wa kabiri valeri kisikari na wabaye perezida w'ubufaransa butorosi butorosi gari wabaye umunyamahanga mukuru wa loni n'umuherewe david roquefella abo bose babaga bagenzwa no gusura inshuti yabo magara mu buto cyane ko yari afite inzu eshatu z'akataraboneka yakundaga kuruhukiramo mu mpera z'icyumweru avuye mu kazi Kinshasa. mbere y'uko mu mbuto ava ku butegetsi badolite yari ikiyaro kitagira amazi amashanyarazi imihanda amashuri n'ibindi muri make rero ni hahanda abanyarwanda bita mu cyitumva ingoma aka gace kari gatuwe n'abaturage bagera ku gihumbi magana atanu bibera mu tuzu tw'ibyondo ndetse abanyekongo benshi cyane bari bayizi gusa amakuru yageze ku cyamakuru kigaragaza amakobwa yahawe n'umwe mu bantu babaye muri zaire ya Mobutu avuga ko iki cyaro ngo cyaje guhinduka umujyi ukomeye cyane nyuma y'uko uyu mugabo afashe ubutegetsi ibi ngubu biba n'uko ariho yavukaga ati badolite ni umujyi wavutse ku bushake bwa mbuto ni iwabo ni we yavukiye ati rero ahitamo kuhashyira umujyi

abaperezida akaba ariho bamusanga kugira ngo umujyi ubeho hati kuva mu mwaka w'igihumbi kimwe na cyenda mirongo itandatu na gatanu ubwo mu butu yajyaga ku butegetsi yashyize imbaraga mu kubaka badolite hatangira gushyirwa amavuriro ikibuga cy'indege n'ibiro by'inzego za leta hati kimwe mu bikorwa remezo byamenyekanye cyane ni inzu y'akataraboneka mu butu yari afite mu gace k'akabere yari yarahawe akabyiniro ka verisayi ofu de jango iri zina ryakomotse ku mujyi w'umufaransa witwa verisayi watuwemo n'abakomeye barimo muri ruwi 14 rwango yo ryaturutse mu kuba iyi nzu yari iri mu ishyamba iyi nzu yari yubatswe mu buryo bwa vila ifite pisine ebyiri irimo ibikoresho byo mu nzu bigizwe na zahabu bizwi nka elisabuzi wa cumi na kane fn ndetse n'ibikoresho bikozwe mu mbaho gaciro byaturutse i kalala mu butaliyani ibikorwa byo kubaka inzu byayobowe n'umuhanga w'umufaransa mu bwubatsi witwa olivier creman kukubu wa n'umunya n'umunyasenegal pierre gudiabi atepa amakuru avuga ko kubaka inzu byatwaye miliyoni 400 z'amadolari ya amerika abagendereye mubutu mu gihe aratuye aha bavuze ko guhicirwa n'inzara cyangwa se inyota cyari kizira kuko habaga hari champagne zavuye mu bufaransa n'amafunguro yateguwe n'abatetsi b'abahanga biganjemo abanyaburayi usanga umubuto we yikundiraga amafunguro gakondo arimo amafi impala ndetse n'ubugari mu kiganiro albert moreka yagiranye na the Guardian yavuze ko urwibutso afite muri aka gace ari urujyanye n'uburyo mu mwaka w'igihumbi kimwe na kimwe na mirongo inani na gatanu umubuto yigeze gutumiza keke mufaransa ikaza yerekejwe n'umufaransa wari wayikoze gasant renaudre ndetse icyo gihe ngo amabutura yatanze indege ye ya konkode ngo imuzane mu gihe ngo yabaga yakoresheje ibirori yatumizaga na paul bocuse wari warubatse izina i burayi nk'umutetsi w'umuhanga akenshi ngo iyo mubutuye yabaga ari mu kiruhuko wasangaga yibere muri pisine izengurutswe n'imizindaro irangurura umuziki wo mu bwoko bwa kwasike yakundaga bihebuje muri aka gace mubutuye rero ngo yari yarahashyize urugomero rw'amashanyarazi hoteli inyenyeri zigera kuri eshanu ubu yahinduwe akabari ikibuga cy'indege cyagwagaho indege ye n'uruganda rwa kokakola rutigeze rukora n'umunsi n'umwe kuri ubu kandi rero muri aka gace ngo hari inyubako nini yari igenewe gukorerwamo na minisiteri y'amazi ariko ubu yahinduwe yahinduwe ishuri niho rero umurambo wa byarimana wahishwe mu buto ni umwe mu bantu bari inshuti magana na Juve na Habyarimana wabyeyi perezida w'u rwanda nyuma y'ihanirwa ry'indege tariki ya gatandatu mata icyenda kane umurambo wa byarimana wahungishirijwe muri zahir Mobutu abanza akubika muri iyi nzu ye iri i badolite nyuma yo kubona ko hasumbirijwe n'ingabo za rwandezirekabira Mobutu yafashe icyemezo cy'uko umurambo wa byarimana ugomba gutwikwa ibi rero yabikoze mu kwanga ko wagwa mu maboko y'aba basirikare Mobutu kandi yari yarasezeranyije umuryango wa byarimana ko umurambo we uzakingurwa neza kandi bigakorwa mu cyubahiro nyuma yo kubona ko abasirikare basatira badolite ngo yafashe icyemezo cy'uko umurambo wa byarimana wimurirwa i Kinshasa ahagombaga yo kubera imihango yo kumusezeraho mu gihe hari hategerejwe ko hafatwa icyemezo cy'uburyo umurambo wa byarimana ukwiriye gushyingurwa wamaze iminsi kera kuri itatu ubitse ahashyirwa imizigo mu ku kibuga mpuzamahanga cy'indege cya kinshasa nyuma rero ngo byaje kwanzurwa ko ugomba gutwikwa kuko ngo atari ibintu byari bimenyerewe muri iki gihugu ubutegetsi bwa mubutu bwifashishije abahinde babaga muri iki gihugu ku itariki ya na gatandatu gicurasi umwaka w'97 nibwoumurambo wa byarimana watwitswe ku busabe bwa mubutu muri uku kwezi ni nabwo nabwoumubutu yafashe indege imukura ikinshasa imujyana badolite aho yavuye ahungira muri maroke akimara gushingura ikirenge badolite abasirikare bigabije zanzuze basabura ibikoresho by'agaciro byose byari birimo kugeza zihindutse amatongo burundu umucamanza muri sentare yungururizwamo imanza yigizeyo urubanza rw'umumenyesha makuru di yodone niyo nsinga bakunda kwita cumi hasani ni mu rubanza ushinjacyaha mu muregamwo ibyaha byo gukora no gukoresha inyandiko mpimbano yereke bagire ubu usa niyo nvura dufitiye umunyamakuru diodone n'iyo nsenga uzwi nka cyuma hasani yagejejwe mu cyumba cy'urukiko yambaye impuzankano y'irozi iranga abafungwa yararinzwe bikomeye n'abacungagereza abohesheje amapingu ku maboko umwitegereje mu gihagararo no kwisura arakomeye ariko ibyo avuga ku mibereho yeyo mu munyururu ubyo jo, byumvikanisha ikinyuranyo nta munyamakuru wari yemerewe gufata amajwi cyangwa amashusho mw'iburanisha nyuma yo kwibutsa iby'itegeko riteganya kuri iyi ngingo umucamanza mu rukiko rw'ubujurire yategetse gufatira telefoni z'abanyamakuru mbere yuko atangira iburanisha kugera rirangiye niyo nsinga yavuze ko gereza afungiyemo itamworohereje gutanga imyanzuro isubiza ku by'ubushinjacyaha bwanditse mu bujurire yavuze ko icyemezo cy'urukiko rukuru cyategetse ko ahita afata bagafungwa cyamugizeho ingaruka zikomeye yavuze ko abagiye kumuta muri yombi bamusahuye ibikoresho bye by'akazi n'ibya kampani Shema TV abereye umuyobozi cyuma avuga ko afungi funzwe ku mpamvu za politiki niyo nsenga yabwiye urukiko ko afungiwe ahantu yise mu mwobo ati iyo mpabonye nibaza icyo naba naragomeyeho iki gihugu yavuze ko afungiwe mu kato ka wenyine ahantu habi hamuteye rwara umugongo cyuma hasani yavuze ko yoti izuba isaha imwe ku munsi kandi ko byamuviriyemo buhumyi mu magambo ye yavuze ko hari ba n'abantu bahekuye igihugu bafunzwe neza avuga ko aho afungiye nta nyamaswa yahafungirwa umunyamakuru niyo nsenga yabwiye urukiko rw'ubujurire ko inzego z'umutekano zamufashe zimufunga mu buryo bunyuranije n'amategeko umunyamategeko umwunganira agatera gashabana yakunze gutsimbarara kunzitizi yo gusaba ko cyuma hasani yafungurwa giteganyo yisunze ingingo z'amategeko areba imanza z’inshinjabyaha z'inshingabyaha gateragashya yibutsa ko inzitizi y'ifungwa ry'agateganyo itangirwaho urubanza rwaba rugeze kandi umucamanza agategekwa kuyifataho icyemezo mbere y'urubanza mu mizi ni inzitizi urukiko rwamwangiye ko ayisobanura kuko uwo yunganira yasabaga gusubika urubanza ku mpamvu z'uko nta ntege afite zo kuburana urukiko ruvuga ko umunyamategeko gashabana yatanze inziti zakererewe bituma n'uruhande baburana rutabasha kugira icyo ruyisubizaho mu nyandiko ubushinjacyaha buhagarariwe na bwana fosite y'umutunzi buvuga ko bwatunguwe n'inziti ziyazamuwe n'agatera gashabana bwavuze ko butiteguye kugira icyo bwayisubizaho busaba umwanya uhagijeho kwitegura umushinjacyaha yasobanuye ko niba hari amakosa yabayeho mu kujya guta muri yombi icyuma hasa n'iyi byabazwa babikoze amategeko akabibaryoza ku giti cyabo umunyamategeko ugasobanuye yavuze ko kuba ubushinjacyaha butiteguye gusubiza ku kunzitizi y'ifungwa n'ifungurwa ry'agateganyo ari uburenganzira bwabwo avuga ko iyo ageze kuri gereza bimugora kumuhuza nuwo yunganira asobanura ko gereza ifatira inyandiko zose zijyanye n'urubanza ku buryo bigoye ko habaho ibanga ry'akazi nuwo yunganira umunyamakuru n'iyo nsenga yabwiye urukiko ko afite imyanzuro yakoze isubiza y’ubushinjacyaha ariko gereza yanze kumufasha kuyigeza ku rukiko mu buryo bw'ikoranabuhanga iyo iraza yiyongera kuri uyu munyamategeko umwunganira yasubije ku buzwi bw'ubushinjacyaha